Ndabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni Bosco turi kuri The Book TV. Ni ikiganiro kidasanzwe nje gutanga ku kijyanye n'ikibazo cy'Uburusiya. Abantu benshi bagumye gutanga ibitekerezo byabo kugira ngo badufashe kumva ibiri kuba. Nanjye nje gutanga igitekerezo cyanjye kugira ngo mfashe abantu kumva ibiri kuba hagati y'Uburusiya na Ukraine. Nakise ni ikiganiro nise inzira zagufasha kumva ibiri kuba, inzira z'ibitekerezo zagufasha kumva ibiri kuba hagati y'Uburusiya na Ukraine. Reka mbanze nsenge mbere yo kwinjira muri iki kiganiro kitari buze gutinda. Mana turagushimye, turaguhimbaje ko waduhamagaye tukagaruka imbere yawe. Ibyo tuje gukora ni umurimo wawe, ntago turi muri politike yindi, ntago turi mu bindi bintu bidasanzwe, ahubwo ni umurimo wawe. Turi gufasha abantu bawe kureba ibiri ku isi no kubisobanukirwa. Ngaho manuka uducanire urumuri turebe dusobanukirwe. Ijambo ryawe riravuga ngo nitujya guca iburyo cyangwa ibumoso tuzumva ijwi ryawe, ngo iba ariyo nzira aba ariyo ducamo. Turagusabye ngo dukorere gutyo, tubisabye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Nkuko nabwiye nitwa Bosco, turi mu kiganiro kidasanzwe ku Burusiya na Ukraine. Nabwiye ko nje gutanga igitekerezo cyanjye, murajya no ku bindi binyamakuru, murajya no ku zindi shene, mwumve mugerageze gukora icyo bita sommation, mwumve hanyuma tumenye aho isi iri kwerekeza. Kiganiro nakise inzira z'ibitekerezo zagufasha kumva ibiri ko hagati y'Uburusiya na Ukraine. Nakigabanyijemo ibice bitatu. Hari umurage w'amateka, hari amataktike y'intambara cyangwa se uburyo bwo kurwanya intambara. Ndibuze kugaruka kuri ka kantu kitwa amabendera y'intambara. Hari ubuhanuzi bwa Bibiliya kuri ku Burusiya n'ibindi bihugu. Ntabwo rero ndi butinde, navuze ko ikiganiro kiri buze kuba gitoya, ntabwo kiri buze kuba kirekire. Reka duhere ku murage w'amateka cyo bita Testament de Pierre le Grand. Testament de Pierre le Grand. Pierre le Grand yari umwami cyangwa umwami w'abami b'Abarusiya wategetse Uburusiya mu 1672 kugeza mu 1725. Pierre le Grand rero yari umuntu ukomeye cyane. Ni nkuko wamugereranya na turi buze kureba n'ibindi bihugu bigenda bifite abantu bakomeye bagiye batanga icyerekezo ibihugu bigenderamo, kikaba kimaze igihe kirekire. Ntago rero ndi butinde cyane. Reka mbabwire ko Pierre le Grand amaze kwitegereza igihugu cye cy'Uburusiya, akabona ko ari igihugu kiri enclave kitakora ku nyanja, akabona ko ari igihugu kiri kugenda gisigara inyuma ugereranije n'Uburayi busigaye, kuko Uburayi bwari bufite icyo gihe za chemin de fer bukomeye, bufite technology, ariko Uburusiya buri inyuma. Yatangiye gutekereza uburyo yafasha igihugu cye, yatanga umurongo ukomeye igihugu cye gishobora kugenderaho kugira ngo kizabashe gusohoka muri iyo sous développement, kibe igihugu gishobora gufata isi kikayigarurira. Icyambere rero yaravuze ngo navuze ibintu bitanu, ubundi yavuze ibintu byinshi cyane, ariko navuze ibintu bitanu. Icyambere yaravuze ngo Uburusiya bugomba kugira amato menshi kandi akomeye mu nyanja, kandi yabivugaga Uburusiya budakora ku nyanja ari igihugu kiri enclave. Nta bundi rero buryo bwo gukora ibyo ngibyo kwari uko gukora icyo bita expansion bakoresheje intambara, bagatera ibihugu bakabyigarurira. Niyo mpamvu ku gice cya kuri ihame rya kabiri we yaravuze ngo Uburusiya nk'igihugu kidaturiye inyanja, igihugu kiri enclave, bugomba kugira kwaguka mu majyaruguru no mu majyepfo kugira ngo burebe ko bwagera ku nyanja iyo ari yo yose. Bwaragutse rero mu majyaruguru, burongera bwaguka mu majyepfo, kandi cyane cyane mu majyepfo buramanuka bugera ku nyanja y'umukara, buriya iyo bita la mer morte. Buriya Ukraine igera ku nyanja y'umukara, hafi ku nyanja y'umukara, kandi inyanja y'umukara ihita yikonekta, itigera ku nyanja ya mer Mediterranee, inyanja ya Mediterranee. Inyanja ya Mediterranee igahita igaba amashami abiri, rimwe rikajya mu nyanja ya Atlantika, irindi rikajya mu nyanja y'Abahinde. Ni ukuvuga ngo rero bamaze gufata Ukraine ibaye igice cy'Uburusiya, ni ukuvuga ngo Uburusiya bwari bumaze kugera neza kuri izo nyanja uko ari eshatu: Mediterranee, noneho hakaza Ocean Indien, hakaza na Ocean Atlantique.
noneho uyu Pierre Legrand yarakomeje aravuga ngo kugira ngo Uburusiya bw'igihugu gikomeye kigomba kuba igihugu kiri dans l'alerte continuelle, kiguma kuba gihagayitse kiri maso gisa nkaho kiteguye intambara buri munsi. Ibyo byafashije igisirikare cy'Uburusiya na tekinoloji yacyo ijyanye n'igisirikare cy'Uburusiya, ku buryo hari umuntu hoza avuga ukuntu igisirikare cy'Uburusiya cyitoza, hari abasirikare ubona mu Burusiya bari kwitoza ukagira ngo ni amadayimoni. Ibaze kugira ngo umuntu afunge ijosi, arifunge, ari concentre, noneho abashe gusunika ferabito ayinjize mu rukuta. Hari igihe ureba nyine ibintu bakora kugira ngo ni amadayimoni. Bien sûr kubera ko ari abantu batizera Imana, bashobora kugira n'izindi situation n'izindi force bakoresha, ariko nagira ngo babwire ngo ibyo bintu byo gushyira Uburusiya muri situation ya alerte continuelle byatumye igisirikare cy'Uburusiya na tekinoloji yacyo izamuka cyane. Icyakane yaravuze ati tugomba kujya gushaka abanyabwenge aho bari hose mu bihugu biri develope, haba Burayi, haba muri ahantu hose, ahantu muri Australia, ahantu hose mugomba kujya kuhashaka abanyabwenge mukabazana aba engineeri, abakapiteni b'amato, abantu bose bazadufasha muri uyu mugambi wacu. Mugomba kujya kubashaka mukemera mukabahemba amafaranga menshi, kwakira muri condition nziza, ariko bakaza bagakorera Uburusiya. Uyu mugabo Pierre Legrand yari umuhanga cyane, uyu mwamperere Pierre Legrand yari umuhanga cyane. Ntabwo ari kenshi igihugu kigira umwamperere umeze gutya, Hanyuma ku cya gatanu ariko ndangiriza kugira ngo ntaza gutinda, ni kwivanga mu bibazo by'ibindi bihugu no kurema amacakubiri cyangwa amashyari hagati yabyo kugira ngo bashe kubiyobora. Murabyumva namwe, murabireba Uburusiya ukuntu bwinjiye muri Libani, Uburusiya bwagiye muri Syria buhagarara kuri Assad, Uburusiya bwagiye muri Iran, Uburusiya bwagiye muri Turkiya, Uburusiya bwaragiye bugera ku mbibi cyangwa se ku marembo ya Israel. Uburusiya buri muri Afrika, igihugu cyose kigize ikibazo kikagirana ikibazo na Amerika cyangwa se ibindi bihugu bikomeye bijya gushaka Uburusiya, kandi Uburusiya bukabihagararaho neza bukabihagararaho neza. Ubwo natanga izindi ngero nkagera kure, ariko sinshaka kuzitanga. Agira mabwire ngo iki kintu cyuko Uburusiya bwabashe kwinjira mu bindi mbere bwatanga n'amaburuse, bikayitanga amaburuse, none ugasanga abantu bayoboye ibihugu muri Afrika abenshi bize mu Burusiya, ugasanga abantu bari gukora mu bigo bikomeye muri Afrika abenshi bije mu Rusiya. Ubu noneho basigaye baza neza n'ingabo zabo bakarwana ku gihugu cyari kigiye kugwa, bakagihagurutsa bakongera bakagiproteja. Ni uburyo rero bwa Pierre Legrand wari umwampereri wabo wababwiye ati mujye mwivanga mu bibazo by'ibindi bihugu, mukereye icyo bita jalousie kugira ngo bashe kubategeka. Nkuko nababwiye rero Ukraine iri ku nyanja. Ubu ngubu Ukraine Uburusiya bubashije ntabwo yenda bashobora no kutayanexa answa, ariko bagashyiraho ubutegetsi bashaka. Bashyizeho ubutegetsi bashaka bakoresheje ibuye rimwe bakarasa inyoni ebyiri. Ni ukuvuga ngo d'abord baba bagiye kuri point stratégique yo kuba bakomeza kuba flotte ikomeye mu nyanja. Ikindi cya kabiri baba bashobora kwirinda. Uburusiya gusa rero, Uburusiya gusa bukora ibi bintu, nubwo twirirwa tubutera amabuye cyangwa se ibindi bihugu bikomeye nka Etats-Unis babutera amabuye, ariko Etats-Unis nayo igira doctrine igenderaho y'umuperezida wigeze kubaho ukomeye cyane yitwa James Monroe cyangwa James Monroe. James Monroe rero yashyizeho ibyo bita doctrine Monroe. Iyi doctrine Monroe uyireze inyo mu ijambo rimwe riravuga ngo l'Amérique aux Amériques. Donc l'Amérique aux Amériques. Ni ukuvuga ngo Amerika yose guhera hasi muri Amerika Latine kuza no muri Canada, n'iyi Canada dutuyemo, abanyamerika baravuga ngo iyi Amerika yose ni iy'abanyamerika, ni iya twebwe abanyamerika, nta bandi bagomba kuyivangamo. Ibihugu bikomeye nka Canada na Mexique na za Brazil ni bihugu Etats-Unis kubera iyi doctrine ya Monroe, Etats-Unis igerageza gufasha ibaha nk'amasoko akomeye cyane, bigatuma baguma kumvira ibitekerezo byabo, bakaba nta bandi bantu bashaka kwinjiza mu bihugu byabo
Amerika itabizi, Etats-Unis itabizi. Nk'ubu ngubu Canada mu minsi yashize bari bafite ubwoba yuko Donald Trump ashobora guhagarika isoko, kandi ahagaritse isoko inganda zahangaha zose kubera ko zigemurira Amerika zagwa. Baremeye ahubwo inganda zo muri Amerika zirahomba, ariko baha amasoko ibihugu bya Mexique, baha amasoko za Canada kugira ngo bo babafate. Utundi duhugu dutoya rero two baradukontrola rwose 100%, kuko ntago bafata donc turaduhugu twose nka nuze nka kurariyeri nk'igikari. Ni nko kuba ufite inzu, utundi duhugu twose ukadufata nk'igikari. Ntago bashaka rero umuntu uzana mu gikari cya Amerika undi muntu utari wabo. Buriya abantu batazi bakunda kuvuga ngo President Haiti ngo yazize bira bintu bya Covid, ariko ntago ari Covid yazize. President Haiti igihugu cyabo bundi cyakoranaga n'Uburusiya, ariko ntago bari batarabemerera kuzana icyo bita ambassade, bagiraga icyo bita consulat. Ariko uriya President Haiti amaze kujyaho yahise atangira kugirana relation n'Uburusiya kugeza igihe ambassade y'Uburusiya iza kwinstara muri Haiti. Abantu bazi kwanaliza la situation bahise babona yuko President Haiti amaze gusinya son arrêt de mort, donc amaze gusinya urwandiko rwe rwo gupfa, kandi ko byagenze. Ntago ndi byinshiremo cyane, ariko abanyamerika nabo bakurikiza icyo bita doctrine Monroe. Doctrine Monroe ni doctrine ivuga ngo l'Amérique aux Américains. Ntago bashaka abandi bantu abanzi babo nk'Uburusiya ngo baze kwinjira muri kurariyeri yabo. Kurariyeri nk'igikari cyabo ntibishaka. Ntago rero Abarusiya ari bo bonyine bagira doctrine bagenderaho, kandi si cyaha kugira doctrine, bagenda. N'u Rwanda rugira doctrine rugenderaho, rurayigira. Murabizi nk'umuntu nk'umwami wigeze kubaho witwa Kirima wa kabiri Rujugira yigeze kuvuga ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa. N'ubu ngubu niko bimeze, u Rwanda ruratera ntiruterwa. Uri umuyobozi w'igihugu ntuze doctrine ugenderaho ituma uramba abo mufatanyije kuyobora muramba ku butegetsi, waba uri umuswa kubera yuko yaba mu Gifaransa bavuga ngo tout passe même le bon soleil. Ngo ibintu byose biragenda n'izuba ryiza rikarenga. Ni ukuvuga ngo waba gentil, waba ntuze gute, tu vas finir par partir. Rero kugira ngo rero nyine ugende usige igihugu cyawe mu kangaratete, ugomba kugira doctrine ugenderaho, peu importe ko hari abantu itashimisha. Niyo mpamvu nk'u Rwanda ruvuga ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa. Ntabwo byo byinjiramo, nagira ngo mbabwire ngo buri gihugu kigira doctrine, kandi kikagira umuntu wasize asize iyo doctrine. Noneho rero ngarutse ku Burusiya, nabwiye ngo umwami w'Uburusiya witwa Pierre le Grand wayoboye Uburusiya muri kiragiye cy'igihumbi 775 kugeza mu 1725, niwe watanze iyi doctrine bari kugenderaho, kandi doctrine yatumye basavayivinga kugeza n'ubu ngubu. Doctrine yatumye abantu igihugu gikomeye cyane kitavugirwamo. Icya kabiri nashatse ko tureba ni kijyanye n'urugamba uko rurwanwa. Ntabwo ndi bwinjire mu bintu byinshi cyane ko ntabwo ndi umu expert, ariko hari ibintu byitwa amabendera y'intambara. Ubushize nababwiye ibintu byanye n'amabendera y'intambara, mvuga ibendera ritukura ibyo bita drapeau rouge. Ni ibendera umuntu akoresha ari ku rugamba akoresha kugira ngo arangaze uwo bahanganye, amurangaze noneho arihugireho wa wundi uri ku rugamba yavanse. Arangaze uwo bahanganye, amurangaze arihugireho wa wundi uri ku rugamba urizamuye abantu abasirikare be bavanse. Bayita drapeau rouge cyangwa se ibendera ritukura, red flag. Hari ibendera ndongera mbisubiremo kubushize narayivuze, ndongera mbisubiremo kugira ngo muze kureba urura rugamba rwo mu Burusiya ukuntu ruri kugenda n'ukuntu isi yose iri kubyitwaramo, surtout ibihugu bikomeye ngo biri muri OTAN. Hari ibendera rya kabiri, ibendera bita faux drapeau. Faux drapeau ni igikorwa umuntu muhanganya ashobora gukora kibi cyane akakikwitirira kikakwambika isura mbi. Nk'ubu ngubu nahoze nkurikirana amakuru ko Uburusiya bwafashe centre nucléaire yitwa uruganda rwa nucléaire rukomeye cyane mu Burayi rwitwa Zaporizhia.
Zaporizhia. Urwo ruganda abantu bagumye babivuze bavugaga ko Uburusiya bwarurasheho kandi byari grave ku buryo iyo rushwanyuka rwari guhindura umuyonga uburayi bwose. Urumva icyo kintu ukuntu byo kimeze ko iyo rushwanyuka rwari guhindura umuyonga uburayi bwose. Ariko noneho ikintu gitangaje Abarusiya ubu babahaye barabasansiye ahantu hose, ibinyamakuru by'Uburusiya biri police byose barabisansiye, ntibimera ko bivuga. Ubu bari kuvuga na abantu bari contre Uburusiya. Ni ukuvuga ngo rero ibintu bashobora gukora ntabwo ushobora kuvuga ntushobora kubyemeza 100% ko ari byo. Bishobora kuba na faux drapeau, bishobora kuba na faux drapeau cyangwa se rya bendera ritari ryo gufata gushaka kudiaboliza Uburusiya. Je ne me suis pas fait passer pour un avocat du diable. Mubyumve neza. Je ne me suis pas fait passer pour un avocat du diable. Ntago jewe ndi kumburanira Satani, kuko ahantu ndaza kubereka ko Satani ari muri bose, ari gukorera mu bantu bose, aza kubibereka. Ntago ari Uburusiya gusa, ntago Etats-Unis yigeze yera mu bibazo byose biri ku isi, kuko niyo yasenye Moyen-Orient, niyo yagiye kumanika yagiye muri Iraq jusqu'à prendre un président, bakamumanika mu mugozi. Ntago muri kubyumva, igihugu kigiye kikinjira mu kindi gihugu kikageza igihe kigihindura akavuyo, kikagifata ntikinica umuntu dinyoma kikamumanika mu mugozi. Je ne me suis pas fait passer pour un avocat du diable, ariko nagira ngo babwire ngo nta muntu wera muri iyi situation turi kubamo. Abantu bayoboye isi bose bari connected kuri Satani, abenshi 90 kangahe kwishana bari connected kuri Satani. Muri buki igitabo nigeze kubereka iki ngiki cyanditse ngo c'est psychopathe qui nous gouverne. Regardez-moi, regarde. C'est psychopathe qui nous gouverne. Satani kubera ko yafashe isi agomba kuyiyobora, abantu atoranya kugira ngo ayobore isi, ce sont des psychopathes. Ni abantu bafite ikibazo gikomeye cyane. Ntabwo rero Uburusiya cyangwa se Putin bashaka kudiaboliza, ntabwo arimo bikurenza abandi bose. Bafite aho bahurira, bafite aho baganirira, bose bafite ubayobora n'umwami umwe witwa Satani. Buri wese amukinisha muri role ye, kuko histoire barayimanipiye ku buryo imeze nka script buri muntu bari gukina ibyo agomba gukina. Reka no kujya kure. Noneho rero umuntu nahoze mbabwira ko mu Burusiya Abarusiya ngo bafashe urwo ruganda rwa nucléaire rwa Zaporizhia. Urwo ruganda ariko bakavuga yuko batari sure neza ko ari Abarusiya barurasheho. Ntabwo abantu bari sure neza ko ari Abarusiya barurasheho. Ni ukuvuga ngo ntarange simbisi, ntabizi, ishobora kuba faux drapeau. Mutangire rero mukanura amaso muri ama faux drapeau agiye kugaragara muri ntuze muri situation kugira ngo badiabolize wa wundi banze kwavuga. Reka rero no gutinda kuri iki kibazo cy'ibyamadarapo, reka njye ku buhanuzi bwa Bibiliya. Ubwo ndasoma Bibiliya ntago ndi butinde. Nabwiye ko iki kiganiro kiba gitoya cyane, ariko nagira ngo mbahe inzira z'ibitekerezo mutangire gukurikirana amakuru ari kubera mu Burusiya mukoresheje izo nzira. Yesu ntabwo ari yenyine ubivuga, hari abandi bari bugende bongeraho ibindi, ariko ibyo mvuga mu byongere ku bindi mwumvise, mutangire kureba neza so kiso pass biri kuba ibi nibiki, kuko abanyamakuru nta mwanya bafite wo gukora des analyses. Ngende kubakurikira benshi cyane, ariko ino paro temps yo gukora des analyses ari gutanga état d'avancement y'ikibazo ko kimeze, ariko ntabwo bari bafite umwanya wo gukora ama analyse. Barabaha amakuru kugira ngo mwe mwikorera analyse yanyu. Reka dusome rero Ezekiel ibice 38 kugeza guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa 9. Nasoma nihuta. Haravuga ngo ijambo ry'Uwiteka ryanjeho riti, mwana w'umuntu, erekeza amaso yawe kuri Gogi wo mu gihugu cya Magogi, umwami w'Uroshi Rishi. Aya ni amazina ya kera yagiye yitransforma hindukamo amazina y'ubu ngubu. Umwami w'Iroshi Rishi, w'Imesheki Moscow, Nitubari Siberi. Maze
umuhanurira uti umva uko umwami Uwiteka avuga ngo dore ndakwibasiye yewe Gogi we mwami w'iroshi n'imesheki n'itubari nzagusubiza inyuma shyira indobo mu nzasaya zawe maze nkuzanane n'ingabo zawe zose amafarashi n'abayagenderaho bose bitwaje intwaro zishyitse n'igitero kinini gifite ingabo nto nini n'ingabo nini bose baze bambaye inkota abibuperesi ni Turikiya ubu ngubu abibuperesi no muri Ethiopia ni Puti bari kumwe nabo bose bafite ingabo nini n'ingofero z'icyuma na Gomeri n'ingabo ze zose ab'inzu ya Togaruma n'ahahera h'ikasikasi n'ingabo ze zose ndetse n'amahanga menshi kumwe nawe ube witeguye nukuri witegure wowe n'ibitero byawe byose biguteraniriyeho kandi ubabere umugaba iminsi myinshi nishira uzagendererwa mu myaka y'iherezo uzaza mu gihugu cyari cyaramazwe n'inkota. Ahangaha ndagira muhafokarize cyane mwumve uko havuga iminsi myinshi nishira uzagendererwa uzaza mu gihugu cyari cyaramazwe n'inkota hanyuma kikagarurwa. Iyo ni Isirayeli. Igihugu cyari cyaramazwe imyaka myinshi imyaka irenga 2000 igera mu 2000 nyuma yuko birukanywe nishira uzaza mu gihugu cyari cyaramazwe n'inkota hanyuma kikagarurwa kikongera kugaruka mu 1948 kikababwamo n'ubwoko bwateranijwe hamwe buvuye mu moko menshi bakajya ku misozi ya Isirayeli yahoze ari amatongo ariko bwazanywe buvanywe mu mahanga kandi bazaba biraye bose uko bangana. Nawe uzazamuka uze umeze nk'umugaru uzaba umeze nk'igicu gitwikira igihugu wowe n'ingabo zawe zose n'amahanga menshi ari kumwe nawe. Reka no gutinda kuri uno murongo nagira ngo basomere noneho ndasoma no mu byahishuwe ibice 20 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9. Ibyahishuwe ibice 20 umurongo wa 7 kugeza ku wa 9. Handitse ngo iyo imyaka 1000 nishira Satani azabohorwa. Iyo ni ya ntambara ya Gogi na Magogi nababwiye iyo ku mpera y'ibihe by'isi. Iyo myaka 1000 nishira Satani azabohorwa avaho yarabohewe azasohoka ajye kuyobya amahanga iyo mu mfuruka enye z'isi Gogi na Magogi kugira ngo ayakoranirize intambara. Umubare wabo ni nk'umusenyi wo ku nyanja bazazamuka bakwira isi yose. Cyo ni bita kampanye y'urugamba. Bazazamuka bakwira isi yose, kampanye y'urugamba bagende bahamagara isi yose bagotama noneho baje bagota amahema y'ingabo z'abera n'umurwa ukundwa. Umuriro uzamanuka kuva mu ijuru ubatwike. Ntabwo ndi butinde ukuntu Imana itenga ibintu byayo ikora kimwe kikaba ombre y'ikindi, ikora kimwe kikaba ombre y'ikindi, ikora kimwe kikaba ombre y'ikindi, ikora kimwe kikaba igicucu kibiza, ikora amateka akaba igicucu cy'ubuhanuzi. Niko Imana ikora amateka akaba igicucu cy'ubuhanuzi. Abantu basobanura Bibiliya ntago iziragogi yo muri Ezekiel na Gogi na Magogi yo muri Ezekiel na Gogi na Magogi yo mu byahishuwe ntabwo ari zimwe. Gogi na Magogi yo muri Ezekiel izabanza niyo izaza ikurikiye uguteranirizwa kw'Abisirayeli igihugu kimaze kuboneka. Nubwo intambara izarangira ari Armageddon ariko hazaba hahagurutse Gogi na Magogi. Iyo bavuze Gogi c'est le prince,
Magogi ni igihugu abereye prince, c'est le roi, ni igihugu abereye le roi. Gogi bisobanura le prince cyangwa le roi. Magogi ni igihugu abereye umwami. Ntabwo ari ngombwa ko aba ntuze Putin, ashobora wasimbura Putin. Ariko nkuko nababwiye, Imana ikora histoire, amateka, kugira ngo ikore igicucu ombre ya prophecy. Ubuhanuzi bwa nyuma bw'intambara ya Gogi na Magogi intambara ya Gogi na Magogi tuzayigarukaho, buzaba nyuma y'imyaka igihumbi Yesu ayoboye isi. Ubwami bwa Kristo bwa Mesiya buri ku isi. Hari abambwira, abantu bagiye banyandikira bari gushaka ko tujya impaka, bambwira ngo tuzamara imyaka 1000 muri paradizo y'Imana, ngo tugaruke ngo ku isi. Ntabwo abantu basomye Bibiliya neza. Reka two gutinda ngo twinjire mu bintu byinshi cyane, ariko nagira ngo mbabwire ngo Gogi na Magogi nebyiri. Hari Gogi na Magogi yo muri Ezekiel, na Gogi na Magogi mu byahishuwe. Ntimuzivange. Imwe ni ombre y'iyindi. Kikwereka ko imwe ari ombre, Gogi na Magogi yo muri Ezekiel ntibazanayitindaho cyane, kuko izarangizwa n'intambara Harmagedoni. Iyo ntambara Harmagedoni niyo Satani azaheraho nyuma y'imyaka 1000, yibutse abamukoreraga bazaba bayoboye igihugu kizaba cyitwa nanone Bibiliya yise Gogi na Magogi. Ababwira ati on doit retourner pour effacer la honte que nous avons kiriya gihe iya 10 ans iya mira. Barani tubona umwanya tuziga intambara ya mbere n'intambara ya kabiri y'isi yose, turebe ukuntu ntuze Hitler ari umuntu wambaye donc ushushanya cyane Antikristo. Turebe ukuntu urugamba Hitler yakoze rwo kwefasa la honte ya Allemagne muri deuxième guerre mondiale rushobora gusa n'urugamba n'ingamba zihanuye muri Bibiliya. Reka no gutinda cyane kugira ngo ntaza kugira, reka nsubiremo gatoya kubyo twavuze. Navuze ko tutarenze iminota 30. Twavuze ngo Uburusiya buri gukurikiza testament cyangwa se umurage wa Pierre le Grand. Hari abatekereza batese iby'umurage ubundi bizana gute, reka no kubisubiramo. Ariko iyo uyoboye igihugu, nubwo wenda utabitekerezaho, hari abandi baba bagutonara tete, bashaka guhugagana imbere bakavuga ngo nudakora ibi ngibi urabukojeje isoni. Pierre le Grand wavuze bino, uramukojeje isoni. Abo rero bahora bamwibutsa ati Pierre le Grand yavuze gutya, barya nibo bayoboye igihugu ofete. Nukuvuga ngo rero umurage Abarusiya bari kugenderaho ni umurage wa Pierre le Grand, kandi si Abarusiya gusa, na Etazi nigira umurage igenderaho wa doctrine ya Monroe. Siyo yonyine, twavuze ko n'u Rwanda rugendera kuri Rujugiro, Kirima Rujugiro. Sibo bonyine, hari n'ibindi bihugu. Igihugu kirespecta kigomba kugira umurage kigenderaho. Umuperezida yakwinjiraho bajya kumugira inama, akumva ko bari gukanaliza muri wa murage, siritu ko umurage wabaye confirme ko ari umurage ushobora kubafasha gutera imbere. Ntabwo mbitindaho, nagira ngo murebe ibyo umurage ukuntu bari kukurikiza wa Pierre le Grand, kandi murebe aya mabendera ukuntu bari kuyazamura, ukuntu amabendera uko agenda akurikirana bagenda bayazamura, les faux drapeaux, les drapeaux rouges n'ayandi madarapo yo tuyihorera. Amadarapo nibagiye kuyavuga, amadarapo y'umweru avuga amahoro, na darapo y'ukuri ushinga maze gufata ahantu, ntago nyitindaho. Amadarapo ari gukoreshwa muri tactique, ubundi akunda gukoreshwa muri tactique ni darapo y'umutuku yo kuyobya amarari, na darapo faux drapeau yo kubeshya abantu kugira ngo diabolize umwanzi wawe, kandi ibyo wita ko yakoze ari wowe wabikoze asa plus abantu batabizi. Rero mubirebe mwitwitegereze, kugira ngo mbahe contribution yanjye ku bintu biri kuba. Hanyuma twibuke n'ubuhanuzi ko buvuga ibyo muri Ezekiel n'ibyo mu byahishuwe. Nabwiye ko kimwe hari ombre y'ikindi, niko Imana ikora icyo bita amateka, akaba ombre de la prophétie. Amateka akaba igicucu cy'ubuhanuzi bwa nyuma bwa nyabwo, ubuhanuzi bwa karundura. Ntabwo rero ndi butinde. Imana ibaho umugisha. Tugumye gusengera abantu bariyo. Hari abanyarwanda ngo bahezeyo,
ni ukubasengera. Hari abanyarwanda bari i Burayi, hari n'abanyafurika benshi bari i Burayi, abazungu nabo ni bene wacu. Inyoko muntu irageramiwe kubera ikibazo gikomeye kiri hariya. Mwibaze iyo haba accident, kuko bashobora kurasa nabi nimba kuko ari faux drapeau, ari abandi babirashe cyangwa se ari n'abarusiya babirashe bakarasa nabi uruganda kuko bakarusandaza. Icyaba ni iki? Mwibuke baba scientifique bakoze icyo bita doomsday clock, ntuze icyo bita horloge de l'apocalypse. Iyo ni horloge yerekana uko ibihe bigenda bikurikirana bisatira igicuku. Aba bantu bashobora kutwinjiza mu gicuku gikomeye cyane gitewe na arme nucléaire. Ni ugusenga tugasengera abantu, tukisengera, tukareba, tugasaba Imana kuba maso no kubihagararamo neza, cyane cyane tukamenya amakuru. Ntitube abantu bariho batamenya amakuru, tukamenya amakuru ibituzengurutse, tukamenya uko twanariza situation. Imana rero bamugisha, reka no gutinda, reka dusenge. Mana turagushimye kuko wabanye natwe. Ibyo tumaze kuvuga ni iby'abantu, ntago turi wowe uri Imana kandi uzi byose, ureba byose. Ugumye kutumurikira ahataringaniye, uharinganize, utwereka aho gukandagira, utwereke uko isi iri kugenda yevolva kugira ngo tubone ko duhagarare twemye, tuzazatsindwa n'urubanza. Urakoze kuko Imana yumva, tusige mu izina rya Yesu Kristo. Amen.